Shamutsiki Zakrimis and Kuchi Bitten TV, Unumanum Krum Chinya Rwanda, Haji Kiman Dokunjingo Zinzi, Zikurichir, Prezida Paul Kagame, Akawanum Gomu Krum Jango, FPR Hotanye, Winama Committee, Nyobozi, Umuryango, Yasuzumiwemo, Ingingo Zigamije Kwihutisha, Iterambere, Ry'Imibereho n'Ubukungu. Karere ka Ruhango samunani z'amanywa mu kari mu kagari ka Nyakabuye mugabo arakekwa kwica umugore we ngo nawe hagahita yiyahura turaza no kwerekiza hanze y'u Rwanda aho komisiyo y'umuryango umwe bwa Afrika ishinzwe amahoro n'umutekano yafashe umwanzuro wo guhagarika byihuse Gabo nyuma yo guhirikwa ku butegetsi Ali Bongo Ekatwe kaze makuru yacu ku buryo burambuye mugiye kugezwaho nanjye Marie Parmiyo nkuru ndetse na Yves Irodukunda mugiye kumfasha ku buhanga bw'ibyuma mbutse ko makuru ushobora kuyasanga ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse na YouTube amakuru yacu ku buryo burambuye reka tuyahere kuri iyi nkuru aho nyakubahwa wa Perezida Paul Kagame akaba n'umuyobozi mukuru w'umuryango FPR Inkotanyi yayoboye inama ya komite nyobozi y'umuryango yasuzumiyemo ingingo zigamije kwihutisha iterambere ry'imibereho n'ubukungu n'inama rero yabereye ku cyicaro gikuru cya FPR Inkotanyi kiri Rusororo mu karere ka Kicukiro ku gicamunsi cyo ku munsi w'ejo Perezida Kagame yayoboye inama ari kumwe n'umuyobozi mukuru wungirije w'umuryango wa FPR Inkotanyi w'Imana Consolé ndetse n'umunyamabanga mukuru wabo Gasamagera Wirarisi aho umuryango wa FPR Inkotanyi ubinyujije ku rubuga rwa X rwahoze ari Twitter watangaje ko inama yibanze ku ngingo zigamije kwihutisha iterambere n'ubukungu ndetse n'impinduka zikenewe kugira ngo bigerweho ni inama yitabiriwe kandi n'abakomiseri bakuru ba FPR Inkotanyi abayobozi batandukanye mu nzego nkuru z'igihugu namwe mu bagize urwego rw'abikorera inshingano za komite nyobozi y'umuryango wa FPR Inkotanyi harimo gusuzuma imigambi ibikorwa n'imikorere ya komite nyobozi ku rwego rw'intara umujyi wa Kigali n'igihugu no kugenzura imikorere n'imyitwarire y'abanyamuryango harimo kandi kugena no kwemeza iteganyabikorwa ry'umuryango wa FPR Inkotanyi ry'igihe gito gutanga abakandida b'umuryango FPR Inkotanyi mu nzego z'igihugu zigomba gutorerwa mu kugenzura imikorere y'umuryango ifashishije komite ngenzuzi bamwe mu baganire kama priya cyo yakomereze mu karere ka Gatsibo hamwe mu baturage biganje muri centre ya Kabarore bashimira leta yabafashije kuba babakurira inzererezi muri aka gace ngo doreko zari zimaze kubuganiza umuyange Jean Baptiste na BTN TV batangaza ko mu minsi ishize mu mihanda itandukanye yegeranye na santere ya Kabarore kuhinyuza ngo bitabaga byoroshye kuko ngo wahasangaga insoresore zikagutangira zikakwambura ibyo ufite ndetse ngo wareba nabi bakanagukubita kuko nyikigera mu umujyi bize kunshikuza telefone noneho hanyuma bakurikiye bananera n'icupa mu hano ubu ngubu bakomeza bavuga ko iki kibazo cyabo bakunze kwita Marine cyari kimaze gufata intera by'umwihariko muri aka gace kuko ngo batatinyaga no kuba bagusanga mu nzu tuyemo haba mu mazu baradusangamo haba mu nzira baragusangamo niba uvugira kuri telefone gutya urajya kubona ukabona arayikushukuje ari rukanze ugatubona ari birara byagwiriye muri uyu mujyi kuri ubu bavuga ko bafite agahenge bakesha ubuyobozi kuba barakoze imikwabo maze bagafata zimwe mu nsoresore zari zikunze kugaragara muri aka gace zarangwaga n'ibikorwa by'urugomo bitandukanye none ariko ubu ngubu naje nta kibazo kirimo na birara bikirimo byashizemo byose ubu ngubu haratuje nta babaga biganje mu kahe gace dore hariya niho babaga bari sayine nago babaga batambuka z'ijoro barakwamburaga gakye mu gitondo ndavuga ati se buko mbona babyabirara bitacyari tibaraye babatwaye rwose ntibabakoze mu kwawe kuko abamburaga cyane n'abana bari mu rugero rw'imyaka 10-13 nago baga bayirengeje Rugaravu Jean Claude n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kabarore avuga ko bamwe mu bafashwe bari kwigishwa abandi ngo bakaba bari gukurikiranwa ibyaha bitandukanye birimo n'ubujura agasaba abaturage gutangira amakuru ku gihe kugira ngo barusheho gukomeza guhangana n'izi nsoresore zishaka guhungabanya umutekano w'abaturage mu by'ukuri hagaragara abana babona sinabana nkuko wenda abantu bavuga cyane n'abamwe mu bana banze ku kugishinya ubujura n'iki ariko bagakoresha abo bana
bagaragara batuka mu miryango ubona imiryango yaranze gufata inshingano zo kurera abana babo abana bakunze kwita ba marine ubona mu mikuru bafatanye nabo bajura bakuru bakagenda bakabafasha kwiba so twarabikurikiranye nk'ubuyobozi turabafata kuri kubibazwa bari mu nzego bashinzwe kubabaza ariko nabo bana bagira uruhare muri urwo gukora ibyo kubuza abantu umutekano nabo barafatwa mu bikuru ije dusaba abaturage ni ukurushaho gufatanya nabo mu mutekano twese turawusangiye ikindi ni ukutumenyera kuduha amakuru waba ashaka guhungabanya umutekano na bagenzi babo ari ubujura n'ibindi uretse abagaragara bavuga ko bagiye bashikuzwa amatelefone yabo batashye hari n'abagaragara bavuga ko bagiye bakubitwa ndetse bagasigirwa n'ibiguma bikomeye abandi bakavuga ko bagiye bakwa amafaranga bikagaragara ko ari ikibazo cyari kimaze kuzenyereza abaturage by'umwihariko biganjemo abatuye muri aka gasantere ka Kabarore Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo Amakoresha tukomereze mu karere ka Ruhango murenge wa by'Imana aho umugabo akekwaho kwica umugore we ngo nawe agahita yiyahura Mahoro Samson Ahagana saa munani z'amanywa mu karere ka Ruhango mu murenge wa by'Imana humvikanye inkuru itari nziza inkuru y'incamugongo y'umugabo ukekwaho gufata icyuma maze agakata ijosi umugore we abanaga mu rugo maze akamwica uyu mugabo nawe bikaza kurangira agize isoni zo kuba yishe umugore we maze agafata umwanzuro ugayitse nawe akimanika mu kagozi wundi akaza kwiyahura nawe bikaza kurangira asize ubuzima iyi nkuru yabereye mu kagari ka Nyakabuye ni mu mudugudu wa Gasasa aho ngo umwana muri uru rugo yaratashye ngakigera mu rugo maze ngaza gukubitwa n'inkuba abonye ngo nyina agaramye hasi ngabonye nyina agaramye hasi ari kuvirira n'amaraso uyu mwana ngahita akeka ko isenga ari gukoza aya mahano yo kwica nyina ngo yaje gutabaza imbaga y'abaturage maze ngashyira akaruru ku munwa avuga ko ngo mama we bamwishe abaturage ngo bahise bihutira kuhagera nyamara bakiyagira ngo baza gushakisha umugabo baza kumubura ibyo bakekaga ko ngo yamaze gutoroka gusa ariko ngo baje kujya mu nzu uyu mugabo ngo yari yarahinduye akabari maze ngo nawe bamusanga mu gisenge cy'inzu yamaze kwiyahura yapfuye bayo masaha 5 na 40 ubwo umugabo arazamutse cyuye inka ahije akanya numva baravuze ngo dutabare kuko dusanga umugore yamukubise ikintu mu mutwe na hano yamukebye ubwo dushaka umugabo mu nzu turamubura tugeze hanze hariya bageze mu kabari ke yakoreragamo baravuga ngo yimanitse dusanga nyine yimanitse no umugore yirutse kare bamaze kureba ibitoki byabo ajya gukura ijuru avayo ajya kwinura imyumbati iyo yanditse ku irembo ko yaje kumwica rero ngo amushare umugore yakebye gutya yakebye rino rusi akisha n'icyuma gutya amukubita n'ibindi bintu hano n'ibyuma yamusutse ubwoko bwa hano arabishobora na bino bibyuma by'uruhande rumwe arabitemana n'umuntu nyuma yo kumwica byagaragaye ko nawe yagize isoni aho ari z'ukuntu ari bubigenze agahita yiyahura aho abana baziye umwana asanze nyina induru ngo zavuze uwabibonye noneho umwana waho ahagereye ajya mu nzu ashakashaka se aramubura babyakira ko yanamwisha agahita acika ariko byarangiye umwana byanga kumuvamo ashakisha mu nzu hose nibwo ageze muri yasanze yimwe bavuga ko ngo uyu nzabatuma ari hoteli ngo n'ubusanzwe nawe ngo yarasanzwe ari umuyobozi w'umutekano muri uyu mudugudu wa Gasasa bakanenga imyitwarire yagize yo kwicira umugore we ndetse nawe ngo akaza kwiyahura bavuga ko mu masaha mu gitondo uyu mugabo yabyutse yenga ibitoki byo kuzakora mu rwa dore ko no mu rugo rwabo uyu mugabo yari yarashinzemo akabari acururiza inzoga cyane cyane n'inzoga z'inkorano yaracyuye arengeje babanje yenga ibitoki mu gitondo amaze kubyenga ajyana inka ku gasozi bagiye kuzishora yego umugore nubwo agiye gukura ibijumba
yahise yiyahura ngo yimanitse muri iriya nzu yapimiragamo urwagwa. Mu marira n'agahinda kenshi abaturage batuye muri uyu murenge wa Byimana benshi bababajwe no kumva iyi nkuru y'uyu mugabo wiyiciye umugore we amukasi ijosi nawe bikaza kurangira yiyahuye. Bakavuga ko ngo bamaze kurambirwa guhora mu mpfu za hato na hato zikunze kumvikana muri aka karere ka Ruhango, aho bavuga ko ngo akwiye kugira icyakorwa cyangwa se ngo akaba amasengesho adasanzwe ngo maze bakaba basengera aka karere. Ahantu umwe yavuga agataho kuva hano ndakwica ndataho kuva hano nanjye ndakwica. Ibi bintu mberuka numva intambara zazindi zabayeho zagiye zica abantu nta handi hantu nigeze mbona. Ndabona ari ugusenga, ndabona ari ugusenga kuko bagasengera karere barere ka Ruhango bakagasengera kubera ko umva niho hantu hagaragayemo ubwicanyi bw'abashakanye. Abashakanye baba bafitanye hagati yabo biva nko ku mitungo umwe acundi inyuma gucana inyuma banyereza imitungo. Ni ubwumvikane hagati y'abantu baba mu rugo bagomba kumvikana cyangwa se byamananira bagahamagara abashinzwe ubuyobozi bakabunga ibintu bikajya bikemuka hakiri kare. Ni ugutanga amakuru ku gihe n'abayobozi bakajya bamenya yuko ikintu cyabayeho cyagira n'ingaruka bakajya bamenya ko icyo kintu kigeze kubaho mu makuru. Inzego zitandukanye by'umwihariko ku rwego rw'ubugenza cya RIBU ndetse n'inzego z'umutekano zihutiye kugera ahabereye iki kibazo, maze umurambo w'uyu mugore baza kujyana mu bitaro bya Kabgayi kuko wari wamaze kwangirika ku buryo bukomeye. Umunyamabanga nshinga y'ikorwa mu murenge wa Byimana Mutabazi Patrick yaje gukoresha inama abaturage maze aza guhumuriza aba baturage ababwira ko ngo ibyaba yari amahana akomeye cyane. Yasabye abaturage kujya batangira amakuru ku gihe cyane cyane ngo kujya bamenya n'ingo zifitanye amakimbirane nk'izi maze ngo amakimbirane akaba yakurikiranwa atarateza ibyago nk'ibi. Mugerageze mwirinda amakimbirane yadushora mu bintu nk'ibi ngiye cyango ababyeyi barabasize ubuyobozi tuzakomeza kubegera turebe mu muryango no bakomeza kubakurikirana. Icyo twasaba abaturage kirumvikana ni ukwirinda amakimbirane ndetse no kubasha kugaragaza mu gihe amakimbirane yagaragaye ko hari aho usanga abantu batagaragaje amakimbirane ariko bayafitemo mu rugo iwabo bagakomeza kuyahishahisha. Uyu Nzabatumare hoteli uri mu kigero cy'imyaka 46 wiyiciye umugore amukasi ijosi nyuma nawe akaza kwiyahura akahasiga ubuzima bose bitabye Imana basize abana batanu b'abahungu bahise baba imfubyi buriburi buryo butunguranye. Imirambo y'aba bombi kugeza kuri ubu ntago irashyingurwa yose yajyanwe mu bitaro bya Kabgayi. Iyi ni BTN TV Ngendi Mahoro Samson ahandi ni mu mudugudu wa Gasasa mu kagari ari Kanyarubuye ndi mu murenge wa Byimana mu karere ka Ruhango ndi mu ntara ya Majyepfo. Nyuma n'amateka batuye mu murenge wa Kamembe mu karere ka Rusizi baratabaza ngo nyuma yaho inzu bubakiwe zenda kubagwaho. Akimana Ernest ni mu nzu y'amateka asigaje inyuma ntibigusaba gukuraho ibati kugira ngo urebe hejuru kuko ishaje cyane ku buryo amabati yikuyeho. Ni ikibazo asangiye n'indi miryango irenga 10 nayo imeze nk'ibera hanze. Iyo babajije uko baryama benshi bakubwira ko barara bahagaze kubera kwikanga kwizi inzu zishobora kubagwaho. Iyo kwa 9 ukuntu ndi kuyumva kuri radio none izaziti dukura mu nzira imvura yo mu kwa 9 iduteye impungenge uwo muyaga bavuga uzaza. Mana niwe njyewe ngirira ubwoba ku bana banjye mfite. Yaho iyo tujyamye nyine ntidusinzira twikanga no mazu yatuguyeho. Ntabwo biboneka kabisa. Ndara nicaye ndi gucungana n'abana nticibura gihubuke sahure bakeya abapfiramo nyine bapfiremo. Ubu ndyama ku manywa nabwo nkaryama nko hanze kugira ngo kitampubukiraho. Niyo nabugira se noneho mwerekezehe mwana we. Ntabugira se nabuzwa n'iki. Muyaga ahubwo yuje nyine umuyagura urakubita ntabwo tukara twicaye hanze kugeza mu gitondo yenda kujya ngo buke tukwirwa gutyo nk'uko dusanze ahangana uko twirirwa twizera Yesu gusa turiteguye gute se tuzakura manjanja he mwana w'Imana ubundi ko umuyaga nuzageza tuzajya tuhunga nyine turebe ibishashi twitwikira mu hanze mbere na mbere nta n'umazi urabona ko arashaje nta n'ubushobozi dufite bwo kwiyubakira
tugerageza no kubyereka abayobozi rimwe na rimwe mu buyobozi bw'umudugudu akatubwira ko yatanze raporo ariko hari n'igihe kigeze haza abayobozi bo ku karere no ku murenge turabibereka batubwira ko ku bw'ubushobozi buke bagiye kureba uburyo ki irikiryaranye rero twubakiwe ariko urabona ko izuba rigiye kurangira rigiye kurenga ikigiye kurangira amazu atubatswe n'uvuga ngo kumvura nyine tuzahura n'ibibazo birengeje igipimo mbo ngo nyine imitima turahangayikishije imitima kuko nta bushobozi bwo kuziyubakira n'imvura yo kwakira n'igiye kugwa nuko yaturaza abana hanze nyine mu mashitingi usinzira n'use wasinzira utubona n'amazu nyine yenda guhirima iyo umuyaga utambutse ubwo abari maso barasohoka bakajya hanze ku mbuga niho babiryamiye kuko ku mpamvu niho babona agahenge kuko ngo ntacyo baba bikanga icyifuzo cyabo nuko bakubakirwa izi nzu dore ko bavuga ko nta buyobozi namwe butazi iki kibazo cyabo njye nakwifuza yuko badukura mu uyu mwobo turimo bakatwubakira inzu nziza natwe tukajya twagira ibitotsi byo kujyama tugasinzira icyo mwamfasha na hejuru icyifuzo dufite ni uko leta yaturwanaho nyine ikatwubakira inumvire kwa cyenda igasanga wenda dufite amazu yuzuye ameze neza BTN TV yagerageje kuvugana n'umunyamabanga ushinzwe gukorwa mu murenge wa Kamembe yakaramye Jean Pierre ntiyagira icyo ayisubiza imwandikira n'ubutumwa bugufi ntiyasubiza yongeye kumuhamagara isanga telefoni irafunze umuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr. Kibirigane Seti avuga ko bagishakisha ingingo y'imari yo kububakira cyakora ntavuga nimba ari none cyangwa ejo ni mu butumwa bugufi yoreje BTN TV ku murongo wa telefone abo tuzababakira muri gahunda twashyizeho kugenda tububakira buri mwaka bije igenda iteganywa buri mwaka tukareba abo twubakira aba baturage babari ubukeye batewe impungenge n'imvura igiye kugwa mu kwezi kwa cyenda kuko isani isanga zishobora kubagwaho n'ababo bakaba bahasiga ubuzima Akimana Ernest BTN TV imurangi mu karere ka Rusizi makuru yacu nk'uko mubizi rero muri aya masaha dufite umutumirwa ntabwo njye nyine hari muri studio za BTN TV batifa abantu ebyiri rwose yahageze kugira ngo tugire ibyo tuganiraho nk'uko maze kumenyera rero uyu munsi ni tariki ya mbere z'ukwezi kwa cyenda akaba ari n'umunsi wo kwita izina wahuriranye n'umunsi uko igihugu cyose cyangwa sisi yose abantu benshi bari hano mu Rwanda baje kwita izina abana b'ingagi uyu munsi wo mutumirwa wacu akaba ari cyo kintu agiye kutuganirizaho Latifa Miru Miru neza Pawanda meze neza meze fresh enda yiwe hanyuma rero uyu munsi dukomeje hari ikintu cyitwa kwita izina abantu bose kwita izina bimaze igihe kinini cyane abantu babivugaho nk'ukwezi kurashize hano liste yabyo n'ibishyi ese kwita izina ubundi abantu bamenyereye kwita izina abana n'iki uyu munsi rero bagiye kwita izina ese amateka yo kwita izina abana b'ingagi yaje ryari byamenyekanye gute murakoze cyane Paula nk'uko ubivuze ubu ngubu turi kuvugana kano kanya hari umuhango uri kubera mu Kinigi abaturage bose niyonka bagiye mu Kinigi bagiye kwita abana b'ingagi amazina nk'uko bisanzwe urumva jujuti rero kera bitaga abana amazina ariko kuri ubu ngubu byahuriye gute n'abana nyine umuhango wo kwita izina ubwawo ni umuhango n'ubundi waturutse ku muco n'ubundi w'abanyarwanda bagiye basohoraga umwana bakamwita izina ni uburyo ababyeyi bavuga ati twibarutse umwana w'umuhungu cyangwa se w'umukobwa bakamumurikira umuryango abaturanyi inshuti n'abavandimwe bakavuga ati tumwise Latifa bantegeye nimugura mu nzira agiye kuvamo cyangwa se yagiye gutashya muzamenye ko ari uyu mwana twabyaye ibi rero nabyo aba mu myaka irenga 30 yashize mbere y'uko uyu muhango ugirwa ofisiyeri abacungaga cyangwa abacunga parike cyangwa se ababanaga hafi n'izi ngagi nabo bari bafite umuco wo kwita abana b'ingagi amazina ariko ni ibya mbere noneho bakabita amazina mbaze ngo babitaga yahe amazina cyangwa se ngo byabiraga hehe ariko nabo babitaga amazina abashinzwe parike ndetse n'abandi bagiye batandukanye barazaga bakita izina noneho muri 2005
nibwo bavuze bati uyu muhango wo kwita izina abana b'ingagi bayongeraho abana b'ingagi wabaye officiel cyangwa se wemejwe mu munsi w'igihugu bangajya bahitamo itariki bahitamo itariki zigiye zitandukanye bakita abana b'ingagi amazina bakabita rero amazina atandukanye mu kubita amazina bafata abana bavutse nuko ngo uyu munsi uyu munsi bise izina abana bazavuka ejo kugera umwaka utaha ukwita izina nugera umunsi ufite izina nugera abo bana bose rero nibo bafata bakagera gute nabo bakabashyira hamwe bakabita izina bo ntabwo babita nyuma y'iminsi umunani ushobora gusanga ari nka umwana w'ingagi bamaze kugera nk'umwaka cyangwa se amezi bitewe n'igihe umwana aba yaragiye avuka yavukiye rero muri 2005 nubwo batangije ku mugaragaro kwita izina ingagi zo mu misozi ariko rero mu buryo bw'ibirori mpuzamahanga ndetse no kwizihiza ibiremwa bishimishije mu maso y'isi yose kandi ingagi zigahabwa n'agaciro n'abanyarwanda ndetse nk'uko ubibona harimo n'abanyamahanga benshi uyu muhango rero mbere ya byose ukorwa mu gushimira abaturage batuye hano hafi cyangwa se baturanye n'iyi parike y'ibirunga irimo n'izi ngagi ndetse hakaba abafatanyabikorwa b'ubushakashatsi abaveterineri hamwe n'abashinzwe kubungabunga ibidukikije abarinzi ba parike ndetse n'abakurikirana ubuzima bwazo hakabamo n'abazirinda umunsi ku wundi niyo mpamvu batumira abantu benshi bagatumira abantu urubyiruko wabonyemo n'abana wabonyemo n'abanyamahanga wabonyemo n'abahinzi abana umva mbese ni ibirori ku rwego rw'igihugu ariko ubu ngubu bisigaye ni ibirori mpuzamahanga kuko haba harimo n'abanyamahanga yego urakoze cyane Latifa kutubwira amateka yo kwita izina abana b'ingagi ese uko kwita izina abana b'ingagi uhereye muri 2005 aho byabereye nk'aho hari bwa bigiye ku mugaragaro ese ni izi inyungu igihugu cy'u Rwanda muri rusange kimaze gukuramo muri iyo myaka yose rwose cyane kuva muri 2005 kugera muri 2023 ariho n'uyu mwaka n'ubundi turimo hiswe abana benshi b'ingagi bagera kuri 300 hafi na 70 na ariko izi wenda dusubira inyuma gatoya ubundi ni bise ku nshuro ya kangahe kuri inshuro ni inshuro ya 19 hari bwitwe abana b'ingagi 2023 ubwo ni abana bavutse kuva ubwo mperuka kwita izina umwaka washize kugera kuri uyu nguyu nk'uko rero mubibona ni ibirori biba byizihijwe n'abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga urumva se rero u Rwanda rumaze kugera kuki muri iyo myaka yose rero Paola habayeho kumenyekanisha u Rwanda ariko duhere hejuru urabizi ko kuri ubu ngubu kujya gusura ingagi ari kimwe mu bikorwa by'ubukerarugendo biza hejuru ku ruhembe kugira ngo abantu nyine bazisure bazimenye amafaranga rero baza gusura baza gutanga basura izo ngagi ari n'amafaranga yinjira mu sanduku y'igihugu amadevize meza cyane ubu ngubu umuntu umwe ari gutanga 500 ariko 500 rero kuri aba bantu bose ku mwaka usanga ari amafaranga menshi rero nk'uko byatangajwe na Claire Akamanzi umuyobozi mukuru wa RDB avuga ko ubukerarugendo ubu ngubu buri mu nzira nziza ihamye kuko uyu mwaka biteganyijwe yuko amafaranga yinjiye umwaka ushize kuri inshuro bazongeraho nanone umusaruro ukazamuka Akamanzi kandi akomeza avuga ko u Rwanda rurimo gushaka uburyo bwo kwinjiza amafaranga y'ubukerarugendo mu guteza imbere n'ibindi bikurura ba mukerarugendo nk'amasoko mashya inganda z'ubukerarugendo ndetse na siporo abizi yuko tuvuze Visit Rwanda abanyamahanga benshi baraza bagasura ingagi ngo rero biriya biri mu bintu bimenyekanisha u Rwanda hambere hari abantu batari bazi u Rwanda igihugu ahantu giherereye abanyarwanda barimo usibye amateka mabi twagize ariko ubundi u Rwanda ntabwo bari bazi ibyiza biri mu Rwanda rero ibi byo kwita izina byagiye bituma n'ubundi abantu benshi bamenya u Rwanda aho ruherereye n'ubu tuvugana hari abanyamahanga benshi bari mu Rwanda baje specific ariko baje kwita abana b'ingagi amazina abo ngamo 23 ikindi nuko umwata kwita izina muri uyu mwaka bizashyirwa ingufu mu bikorwa bya guverinoma mu rwego rwo kuzamura imibereho myiza y'abaturage arangaba n'abaturiye hafi ya parike hashobora no kubaho rero kubungabunga inyamaswa binyuze muri gahunda yo kugabana cyangwa se no kuzamura ubukerarugendo ni ukuvuga ngo aya mafaranga n'ubundi aba ngaba baba baje ba mukerarugendo basiga aho barara ibyo barya ibyo bakonsoma imishinga baba bajemo usanga n'ubundi bigira gute bizamura igihugu
Ahari uvuze ngo ibi bintu biba kugira ngo bashimire n'abaturage bari hariya ese bo ntize nyungu bafitemo abaturiye parike y'ibirunga hara bahakoraga bakoraga isuku cyangwa se abaturiye nango ngaho nubundi bagira icyo bagenerwa kurariya amafaranga nuri nakubwiye RDB n'ubundi ikura muri buno bukerarugendo abaturiye parike y'igihugu rero y'ibirunga bavuga ko umusaruro uyivamo aribo ba mbere bahungukiramo binyuze mu mafaranga bahabwa n'urwego rw'igihugu rw'iterambere RDB ngo narimaze kubivuga kuva rero mu myaka y'19 amafaranga asaranganywa imirenge 12 ituriye iyi parike ni ukuvuga ngo yavuye kuri miliyoni 16 z'amafaranga y'u Rwanda kuva muri 2005 agera kuri miliyari imwe na miliyoni 140 zirenga kugira ngo ahabwe abaturage aho ni mu mwaka wa 2023 uyu munsi rero nabo barimo barya umusaruro n'amatunda yuko babungabunze ingagi ni byinshi kubera ko hari kumenyekanisha igihugu hari abashoramari hari abamenya u Rwanda hari abongabo bo muri football hari muri basket hari abashoramari bakora ibindi bigiye bitandukanye biteza imbere hari kumenyekanisha n'ibihugu byabana byo mu Rwanda bigiye bitandukanye ngira ngo kwitizina ni kimwe mu bikorwa u Rwanda rwungukiramo amafaranga ariko rukanamenyekana ku kigero mpuzamahanga ujya ngo rero abantu benshi babyumvishe utaruza amateka yo kwitizina abana b'ingagi abasha gusobanukirwa no gushimira cyane rwose Latifa ku busesenguzi bwawe ubu dukoreye hari abantu benshi baba bakeneye kubimenya wakoze cyane Paula yego mwese mu kuri cy'amakuru ya BTN TV nshimira cyane Yves iradukunda aho ari kumfasha ku buhanga bw'ibyuma wari kumwe nanjye Maripo niyo nkuru mukomeze kunogerwa n'ibiganiro byose BTN TV iba yawateguriye